abakugose ibyo bakwifuriza ndaguhanuriye ngo ntacyo bizagutwara abo bose bazayoka bireho uzasigarana naye su ndashimira yatu abandi bose baragenda abacuhije urugamba baragenda tugasigarana Yesu ngo yunamutse asanga Mariya niwe uhagaze aho n'amabuye uzi ko bazi kuyikorera ariko batashobora kuyadutera ntabwo munyumvise di ntibashobora kuyadutera uzi kurinda mana ubundi twebwe Yesu turaziranye kuko dufitanye nawe amateka abadafitanye nawe amateka nibo bacika intege ariko twebwe dufitanye amateka na Yesu Bihe bibi Tumubaba Nashakazi Natatine Nauyo Nanachutakose Nakora Kama mashi narimba kumbuye hano ni mu rugo ndashimira mushumba udutekereza uko bwije nuko bukeye kandi kaze yaduhaye natwe turarimwifurije mu bwami bwo mwijuru nshimiye abakozi b'Imana kunda cyane tewe ishema no kubasanga mwiri teraniro ntabwo nari nzi ko turahahurira banyakubaho Imana ibahe umugisha kandi ndabakunda buri wese uri hano mwiri teraniro musabye umugisha uva ku Mana Data mwese mwakira umugisha w'Imana tugiye kuganira ijambo Imana ishize ku mutima twagize ibihe byiza korali yaturirimbiye indirimbo nkunda ivuga ngo mwami Imana waraturinze Mwami mana yacu araturinze uturinde umujinya wa satani uturindira muri sisha uraturinda uturindira muri sisha Ishimwe ibyo kuduhanya byo biba bihari ibyo kutwica biba bihari ariko turashimira Imana itureberaho tutareba maze iminsi mfite ubutumire bwanyu birumvikana narasenze Imana yampaye iri jambo tugiye kuganira turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana turasoma ibice 8 hanyuma tusome ku murongo wa mbere turamanuka hepfo twumva icyo Imana ishaka kuvugana natwe inyuriye muri iri jambo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana ibice 8 umurongo wa mbere turamanuka hepfo tusome mu izina rya Yesu ni page 102 navuze ngo umugore wafashwe asambana Yesu ajya ku musozi wa Elayono azinduka mu museke yongera kujya mu rusengero abantu bose baza aho ari aricara arabigisha abanditsi n'abafarisayo bamuzanira umugore bafasha asambana bamuta hagati baramubwira bati mwigisha
uyu mugore bamufashe asambana gatanu kandi Mose mu mategeko yadutegetse kwicisha amabuye abakoze batyo none wowe uravuga ngo iki gatandatu ibyo babivugiye kumugerageza ngo babone uburyo bamurega ariko Yesu arunama yandikisha urutoki hasi karindwi bakomeje kumubaza arunamuka arababwira ati muri mwe udafite icaha bari we ubanza kumutera ibuye yongera kunama yandika hasi nabo ngo babibone batyo ibyaha byabo birabarega basoka urusorongwere kubasaza ukageza kuheruka hasigara Yesu wenyine na wa mugore waruhagaze hagati kajambo karandyoheye hasigara Yesu wenyine na wa mugore waruhagaze hagati Yesu arunamuka arababaza ati aramubaza ati wa mugore we babandi bakuregaga barihe ntawugucireho iteka ati ntawe databuje Yesu aramubwira ati nanje singucireho iteka genda ntukongere gukora icyaha mwakire neza ijambo ry'Imana nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana muri kugaragara nk'abantu bananiwe ariko ndabizi ikimana yashatse guhaburi wese irakimuha amen tugiye kuganira ku ijambo rifite insanganyamatsiko igira iti iseta wari kugwaho niho Yesu yahagaze arakurokora insanganyamatsiko kwiryoshe rikumva nayisubiramo iseta wari kugwaho niho Yesu yahagaze arakurokora ndashimira Yesu ni umugabo mwiza mu kigeragezo ushobora gukabakaba ukibwira ngo ntabwo muri kumwe nakubera ko warebera hose icyarimwe akaja guhagararaho cyari bukwicire tangasubire wowe wakabakaba aya maso y'umubiri akakwereka ko nta butabazi ariko icyiza cy'uyu mugabo wowe ushobora kutamurebesha aya maso ugakabakaba ukamubura ariko burya bahari aba yagiye guhagarara kiri bukwi abanyumvise gusa aribo bakomera Imana amashi aherutse guhagarara inayini ngo hari umugore wari wagize ibyago apfusha umwana uyu mwana yari ikinege aba muri uwo mudugudu bose baherekeje nyina w'umwana kuko inkuru y'uyu mwana yamenyekanye vuba abahanga mu bya bibiliya bavuga ko nayini wari umudugudu mutoya cyane wari umudugudu muto uyu mugore baza gutabara bazi ngo baje gushingura birangire bamusende asubira iwabo kuko ni ku muco w'Abisiraheli wari umeze iyo wabaga warapfakaye noneho nta n'umwana w'umuhungu ugira ariko ndashimira Yesu akobwa yabahaye agaciro uyu mugore ngo agiye gushingura ari kurira Yesu amenye ibyabaye inayini ariko man yakuvuga akantu karyoshe kuvaho Yesu ari aho Yesu yarari kugera inayini bahakoreshaga urugendo rw'iminsi irindwi ariko kuko washoboye byose
yakoresheje urugendo rw'amanywa n'umunsi ijoro na ijoro n'amanywa yakoresheje mbese yakoze urugendo rw'ijoro n'amanywa ahantu bakoresha iminsi irindwi bari kugenda n'amaguru wayahakoresheje ijoro rimwe n'amanywa mu yandi magambo we ntabwo akerererwa kuko ashoboye byose uzi ko mutanyumvise di abandi bagenda bagakora urugendo rw'iminsi irindwi waraza akora urugendo rw'umunsi n'ijoro haleluya yaba ari umuntu aba yarasanze bamaze gushingura ariko kuko ari imana yasanze bari muri gahunda yo gushingura batari bashingura ndamushimira ko aza tutari twashingura kandi niyo asanze twashinguye we arabizura kwa ba Lazaro bari bamaze gushingura bari mu kiriyo ahingutse batido yanze kuza arwaye muzi ukuntu twamutumyeho abari kunywa inzoga bari kunywa kamboca basubiye inyuma bati none ubudora araje burasaje kugira uti ariko ngo igihe bari kwitunganya uwitwa Marita ngo aba yabumvise bati muri kuvuga ngo iki ati ngura wa mubeshi wanyu yari Marita ati muri kuvuga ngo ninde bati turi kukubwira Yesu Marita ngo ahita yihanagura marira bati ko hari uri kuriruka ba wihanaguye Marita ati nayo ndi kurira umuhoza atari yazi ntabwo mufashijwe iyi nkuru reka nyireke bati Marita ko hari uri kurira Marita ati narindi kurira umuhoza atari yaza ariko kuko haje uhoza amarira agatanga ibyishimo nta mpamvu yo kongera kurira ngo aragenda abwira Yesu ati rata Yesu abari kukwita umubeshi ku nzoga bari barazivuyeho ni intege nke zabo njyewe imbaraga zawe ndazizi iyo uba hano haleluya njye ntacyo ngushinja iyo uba hano rata abahanga bavuga ko Marita yaravuze ngo Yesu impamvu Lazaro yapfuye ntazuke nuko Yesu atarahari mbese mu yandi magambo Mariya we yari yakuyeho Yesu urubanza bati ndamuzi twabaga tugiye kurarira amazi gusa akatuzanira inyama ndamuzi yadusanze turi imfubyi aduha agaciro iyaba yarari hano ntabwo Lazaro mbese Lazaro yapfuye kuko Yesu adahari haleluya ntabwo ati mwebwe muri kuvuga ngo ni umubeshi nuko mutazi imbaraga ze ubundi twebwe Yesu turaziranye kuko dufitanye nawe amateka abadafitanye nawe amateka nibo bacika intege ariko twebwe dufitanye amateka na Yesu abati rata Yesu yuba hano bariya ntabwo bazi ibyo bari kuvuga iyuba hano rata musaza wacu ntabwo aba yapfuye ariko na n'ubu ndabizi ko ibyo usaba imana byose yabiguha rumva umukirisitu ukuze na n'ubu ndabizi neza ibyo wasaba papa wawe yabiguha wadukijije igisebo twari dusebye n'ubu wakomeza kubikora izina ryawe rigahabwa icyubahiro Yesu ngo ahita amubwira ati niwizera rata urabona ubwiza bw'Imana musaza wawe ntabwo yapfuye arasinziriye Marita ati ndabizi ko azakanguka Yesu atoye n'ubu arasinziriye Marita ati nahingize ngo azazuka ku munsi w'umuzuko Yesu ati na n'ubu arasinziriye Marita ngo ahita yibuka imbaraga Yesu akoresha ahita agenda abwira Mariya ati nawe rekeraho Mariya ati byagenze gute Marita ati twariraga inshuti yacu itari yazi inshuti yacu yaje ikamije amarira Mariya ngo nawe arazi icyo nkundira Yesu ngo yahise avuga ati munyereka aho bamushize ba Marita bati bariya uri kubona ari kunywa cyane nibo bashizeho ikibuye ngahariya ni hariya bamushize Yesu ati nibareke ibyo barimo babanze bakureho igitare muraho icyo mukundira ibyo atashizeho ntabwo ari ubikuraho ahubwo ategeka babishizeho kubikuraho nubwo utafashwa nje ndafashwa
ibyo atashizeho ntabwo arwana nabyo ahubwo ategeka babishizeho kurwana nabyo nibakureho kuko bariho abari bo bazi icyo bashizeho ngo baraza baramubwiye bati ariko mwigisha ubu ari kunuka yesu ati mukureho ariko mana we ubu si koko ibibazo ufite uko byangana kose ntabwo biruta kuba umuntu yapfuye ari kunuka ongera ugirire yesu icyizere icyo mukundira yesu gitare bamaze kugikuraho ubwo ndi kwirukanka kuko so nasomye ni umugabo mwiza yarahamagaye ati Lazaro sohoka aleluya Lazaro ngo yarahaziritse yarahambiriye ariko yesu avuze ngo Lazaro Lazaro yarasimbutse yitabye ageze imbere ya yesu ati kame kandagiza gute aboshe yitabye amaze kugera imbere ya yesu yesu ati ngaho nibahambure abazaho ipfundo bari barishize nibahambure ngo baramubohora ariko mana abari basubiye inyuma bari baravuze ngo ni umubeshi ngo bose ngo bati yesu ni ntuza wakuduteranijeho tumenye ko ukomeye umwe aturiye uri kunywa kambo cyari umudiyakoni ni wowe wakuduteranijeho akuvuga nabi ariko twe tukubonye neza nubona ko nibagiwe yesu usanyibutse ntatuye ntawe wabize ntugate kubanye yesu ni inkoni yanjye yesu ni inkoni yanjye yegera yaratwimanye utwana ba se bari bashinguwe muri ubwo buvumo kuko aho Lazaro yari ashinguwe bwari ubuvumo habagamo abandi benshi bashinguwemo ubwana bwari buraho buti ye uzi ko ariho twakubona na mama ashinguye umu watwemerera ko bamushinguye utari waza tukaba tugize amahirwe ukaba uhageze ese ati nyoko yitwaga nde akana kati yitwaga nyiramahane yesu ati nyiramahane siwe wanzanye nazanywe n'inshuti yanjye haleluya umugabo ati nanjye umugore wanjye aryamye aha bamushinguye utari waza ntari namenyana nawe nakumvaga mu bitangaza bya kure ariko noneho amaso yanjye arabyiboneye wanyemerera nanjye ukanzurira umugore haleluya ese ati umugore wawe yitwaga nde umugabo ati yitwaga nyiragwangano yesu ati ntabwo nazanywe na ba nyiragwangano nazanywe n'inshuti yanjye rasa ni byiza kumenyana na yesu mbere y'ibibazo ibibazo byaza bigasanga yesu muri inshuti samura haleluya amenya ikibazo cya bahinayini ahura n'abikoreye kiri bati muture bataka akana kapfuye na se aherutse gupfa yesu ati kuba se yarapfuye ntibivuze ko n'uyu yapfuye
bati twamwambitse rwose bagiye no gucukura imvira hari Yesu widukereze Yesu ati mbere yuko mpura namwe nabanje kurenga kuri iyo mva uzi impamvu tari wapfa kandi kandi imva zicukuye nuko mbere yuko yuri yabanje gutesha iyo mva nago unyumvise ubanza mikori tari kuvuga neza mbere yuko muhura yabanje gutesha gaciri cyo haleluya abatana niwe mu mukomera mashi abari bazi ko umugore bagiye kumusenda bati Yesu wareka ko byarangiye sati nta byarangiye ngihari naye ngize ngo nguhanure muri uyu mugoro bako Yesu agihari nta byacitse byacitse ataraza igiye Yesu tumufite nta byacitse haleluya Yesu nibyo sumufite ntacyo wabasha gutsena urekera aho dore burije masaragiye nyuma yawe hari ingabo zishinzwe kukurwanirira zoherejwe n'imana itakwemera ko urengana Yesu ngo ahita avuga ati muhungu ndagutegetse kana kati pereza nakangutse ngo Yesu amufata ukuboko amusubiza nyina nyinaho kuba uwo gusendwa na wahinduka umugore nyirurugo abari bazi ko baragaba n'iby'umwana we batungurwa no kubona nyirabyo azutse akira ubuhanuzi buvuze ngo abategereje ko bazagaba n'ibyawe ntibagihibishoboye kuko uracyari muzima uracyari muzima aha twasomye hari mu mirimo n'ibitangaza Yesu yakoze uyu ni umugore witwa Maria uyu Maria yari umusambanyi yari indaya ku rwego rw'isi Maria yari indaya international ntabwo yari indaya mu kagari gusa cyangwa mu murenge ahubwo ni ku rwego rw'isi hanyuma rero Maria gakora uyu mwuga w'ubusambanyi kandi hari itegeko byasohose rivuga ko uzafatwa sambana azicishwa amabuye kuko ryari itegeko ryasinywe birumvikana hashatswe n'abazaje bica abakoze ibyo byaha birashoboka cyane ko bashobora no kuba barabashakiye umwambaro ubaranga mu kazi bakora hanyuma rero Maria agakora uwo mwuga w'ubusambanyi kandi itegeko rihari kuko hari indaya international rwa ngo buri wese yari amuzi hanyuma rero bafata umuntu wambana abantu bakavuga bati muturebere ko ari Maria baje guhengereza batuzi ko atari Maria di uzi ko hafashwe undi ntabwo ari Maria abagore bakaba batari kubera iki bafata abandi ntibafate Maria tegleo game ndagira ngo mbabwire ko muri bimwe Yesu yaje gukora yanyuranyije amaboko abantu batungurwa no kutubona uko batari biteze uziko mutanyumvise muri bimwe bibabaje abantu nuko iteka bakubona uko batari biteze ko bakubona kubona nk'utararangiza umwaka mugahura wakoresha anniversaire imyaka 20 bagatanga ariko nabo bahora mu anniversaire mbese igihe cyose duhora dutungura abanzi bacu undi munsi akaruruka akavuga ati mumufata we mumujane ku iseta abantu bati noneho ni Maria dushingiye ikintu urwo rusako ari rwinshi abagore bari guhinga bati wenda tuzahinga ejo gatuje kureba bagahengereza bagasanga ntari Maria bati bagira ngo Maria yatanze ruswara none se ko tuzi kariwe ndaya international kubera ikatarafatwa hanyuma rero umunsi umwe Yesu yari iviriye ku musozi gusenga
arangije aza mu rusengero ari kubwiriza abantu bafashijwe Mariya na wakora ya mirimo ye yakoraga. Mariya bagize ingorane baba baramufasha ati Mari aho twagushakiye abantu bose bibaza impamvu tarapfa. Mari aho abantu bose bavugiye ngo uzapfa vuba none uyu munsi nta kikudukiza. Mariya nta jambo ryo kuvuga yari afite kuko itegeko yari arize. Mariya ati nta kundi iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe ngaho munshorere. Baramushorera aho banyuze bati uwo ninde bafashe abandi bati noho niho ni Mariya abari gukora wede bati wenda nzabukora ikindi gihe. Injeniyeri uzambemba ikindi gihe reka mperekeze Mariya mugezeho baramwicira. Abari gucuruza bati wende dukinge tuje kureba urupfu Mariya arapfa kuko twari turutegereje twari tuzi ko ari uzicwa mbere tugatungurwa no kubona abandi bapfuye wapfa ngo bagira amatsiko yo kuja kureba uburyo ki Mariya arapfa. Uzi ngo abagore bari bikoreye amabuye abagabo aribo bashoreye Mariya mugore akaba ati munkorere kiriya kibuye kiremereye cyane kugira ngo ninkimukubitaho ntirirwe arasamba nkunda akikorera nica adashoboye kugira ngo aje kwica Mariya. Mariya baramushorera hanyuma rero ariko mana ngiye kubabwira akantu karyoshye. Uzi ko Yesu azi ibyo agomba gukora nawe umugiriye inama. Bagira ingorane basanga Yesu yicaye aho baricira Mariya. Uzi icyo bavuze baravuze bati Yesu amategeko avuga ko umuntu ufashwa usambana akwiye kwicishwa amabuye none wowe urabivuga hiki. Twasomye ngo babivugiye kumugerageza kandi Yesu ntiwamugerageza maze na Satani yarabigerageje biramunanira. Satani aherutse kubigerageza ngo amufatanije nuko Yesu avuye mu butayu ariko Satani biramunanira saramubwira ngo ceceka winyereka ibuye ngo ndihindure umutsima. Ntabwo umuntu atungwa n'imitsima gusa ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Ariko Yesu ni umugabo mwiza Satani amubwiye iby'imitsima Yesu ahise yibuka ko icamuzanye ari nyirapasika na Marigarita na Beatrice na Sedogo na Nde aravuga ngo umutsima ntabwo waruta umuntu naje gucu. Hanyuma ngo babivugiye kumugerageza bati none kuzi kwa mategeko ya Mose nayandera ngo naya Mose avuga ko ufashwa sambana akwiye kwicishwa amabuye wowe urabivuga hiki. Yesu arabihorera ngo yiyandikira hasi atariko ko turi kukubaza waduha umwanzuro. Yesu akomeza kwiyandikira hasi naho ko ari kwandika bose ari kubarondora avuga ati wowe ntirikwendera kufite urusaku rwinshi uretse nje wakubaye hafi nkakurengera ubutaraguye mu iroje uri gusambana nibyo Yesu ari kwiyandikira naho ntirikwendera afite amagambo menshi ati wadusubiza tukagenda. Kandi Yesu yamaze kumenya ibya nyirabimiteja na nyirabijumba ari kwiyandikira bati wowe nyirabijumba inda y'amezi atatu herutse gukuramo uretse ngewe wakoroshe ngo uzanzire mw'umuntu muzima. Iyo nkuvu imbere baba bazanye Mariya wewe umaze iminsi kuzimu bati niko Yesu tubwira. Yesu abarunamutse ati ariko murimi utarakora icyaha abari ubanza kumutera ibuye ariko si wowe ko tuzanye Mariya ko ari wowe wafashwe ibyo bizanye. Yesu arabihorera arongera ariyandikira. Uzi icyambabaje n'umugabo wari wasambanye na Mariya nawe yari arimo bashoreye Mariya witwaga Simoni yarashoreye Mariya kandi bakwice ntagukirari ariko ndashimira Yesu abantu bacukura inzobo Imana igaca kanzu abantu bakubona nk'aho urangiye ariko ari bwita
mwakomera imana yacu amashi yesuwe yesu ngo arakomeza yandikira ibyaha byabo arandika ati wowe batumanyeho uherutse gusambanira igisenyi ku mazi kandi wasambanye nawe itegeko rihari icatumye ntahagutsinda cyangwa ngo ngushire ku karubanda kwari ukugira ngo uyu munsi nawe wihano ubabarirwe hanyuma Yesu ngo yunamye ari kwandika ibyaha buri wese Yesu amutiza amaso ngeze ahantu haryoshe uyu mugabo witwa Yesu afite imbaraga umuntu wese wageze imbere ya Yesu n'utazi gusoma arabimenya uzi ko ntawe basomeye buri wese yari isomeye kandi ngo no mwijuru nuko bizagenda buri wese azagira gute nabatarize nayi ni abagiza chati urasoma sebira yati hari handitse ngo iki njewe sebirayi yatarike ya 24 na samba nyeso na yarayize sebira ati wa mutipe ni hatari urubu yakabari kubisa hasa kabari rukanze nyirabikara ati cyageye burya ndi mu cumba cyo hejuru muri etage nagize ngo nta muntu wambonye wamugabuzi kwa kaze dore n'amatariki ngari akaba kubisa hasa urubu yakabara simbutse Sebi kenyeri na wakabara somnya tichage ndi kimirongo engibiri ya disiwe naho nari ndyamye ngiri ifoto ngo akabara simbutse bose ngo bariruka nasomye ngo hasigara yes na wa mugore waruhagaze hagati abakugose ibyo bakwifuriza ndaguhanuriye ngo ntaco bizagutwara abo bose bazayoka bireho uzasigarana naye su nari nzi ko iminota irangiye ariko reka mpanure kunaniye Yesu we ukanyeganyeza kikakunanira ariko mbonye marayika aroje azamuka mu kirara aramanuka kandagira kuri wa musozi arongera arazamuka ubonye imbere yawe hanzira yariha ariko mbonye kibashe kitwa kandi arakubwira ngo ngaho genda uhure n'ibyo warusha komera imana mashi soko wacuranga neza kota mashi ni kumva cyangwa ingoma Shimwe iki gihandi haleluya duhere kwa ura musore ku ntebe ya kabiri ngo duhere kwa gatatu wowe wa gatatu haguruka oya navuze ubwo we ntabwo turamubara ahubwo umukurikiye umwe babiri batatu hanyuma numvishije ijwi ry'Imana rimbwiye ngo
uku kwezi kwa cumi n'abiri harimo ikimenyetso gifatika. Hanyuma ukwezi kwa mbere, ukwa kabiri, ukwa gatatu, ukwa kane uzaba wicaye mu bisubizo. Kandi iki gisubizo kije kiremeye, kuko ni igisubizo cyoherejwe n'Imana. Amazina uyu munsi witwa, amazina uyu munsi witwa uhereye mu kwa cumi n'abiri azaba atangiye guhinduka. Ewe, uzikubwije we, reka dusoze. Muracyafashwa? Nendi kugira ngo umuyobozi hari ari kunzanira agapapuro, none ndi kubona ntako yari yaza. Ariko iminota yanjye iracyahari, noneho ariko naho gutinda mu bitaro twatinda mu rusengero. Mbonye bari kukubwira ngo ngahoza niyo pasiporo, nuko hari utayigendanye. Noneho rero urayifite? Izana. Irimo imyaka ingahe? Imana irambwiye ngo imyaka irimo ni nayo visa baguhaye. Ko mbonye iki kintu ntiwongere kugisengera, Imana iragisubije. Ntiwongere kugisengera, Imana iragisubije. Ibikoze mu mucyo, umva. Ikoze mu mucyo, ariko mana ugiye gukorera Imana mu buryo bwagutse. Usanzwe uyikorera, ariko ugiye kuyikorera mu buryo bwagutse. None se njye mbonye, ego tayisino omi fo glen uzaje uraza mu gutera inkunga. Uje gutera inkunga. Ni ku Imana imbwiye. Trisine of que don trisineta. Hela odio que fone. Ilai icyari kiri kukubirisha ibyuya, Imana iravuze ngo igikoze utonge kubira ibyuya. Yewe muraho. Njyewe numvisha ijwi ry'Imana rimbwiye ngo buri wese narambura akaboko asingira ibyo yari ari gusaba Imana. Rambura. Sole mando sifa. Umuntu ufitemo ababyeyi bafite ikibazo cya minirivari, uri kurara udasinziriye, ariko tukiva hano Imana itanze minirivari. Wadepoje inshuro eshatu biri gupfa, ariko uyu munsi Imana yavuze ngo ikwemere kugiye kudepoza kandi ukasana igisubizo kizima. Mbe Marine, haleluya. Marine, haleluya. Mbonye hari ingo yicitse, ibyo umaze iminsi wirukaho Imana irambwiye ngo ubonye igisubizo. Sela aneba sifa redi dayiseni dry. Kandi ibyiza Imana ikoze uzirinde kwibagirwa, uzagaruke hano ushime. Ni ku Imana imbwiye. Nimushake mwiyicarire. Yewe, reka dusoze. Noneho rero ariko namwe, ahubwo ndagaruka vuba. Aka kandi Imana ikarinze kurwara disi. Kandi Imana irambwiye ngo ihaye umugisha imbuto zo mu nda yawe. Ahubwo uzifuza kubyara benshi. None siko ngiye kubona nkabona bose bari kwiga, kandi atari wewe uri kuriha. Kuriha ni ikinyarwanda cyumvikana, ariko atari wowe uri gutanga minirivari. Aba bana bagiye kwiga, wewe udatanga minirivari. Soy di treve. Ntabwo uzurira indege ngo ugire umwana wawe n'umwe usiga muri iki gihugu. Imana irambwiye ngo baziga bahembwa. Asiga bahembwa. Nyamara ibyo Imana ivuze tuje tubyakira. Cyagendi hano mushumba yarahanuye
arambira ngo abonye ngo imana ngo impaye amafaranga uri kubyumva yewe ndavuga ndi sinzira ariko bwari imana ibivuze nuko arambira ati kandi mbonye imana iguhaye n'ikibanza yabihanuriya ati kandi mbonye n'urugendo ibyo bintu yampanuriye uziko byose byasohoye ikibanza imana arakimpaye hanyuma ngiye kumva numva umuntu arampamagara arambwira atumva rero ugira kamera nti nta kamera ngira ati buriya se tukubona kuri YouTube nta kamera yawe ufite ndireka dada nta kamera mfite ati kamera ya make igura ngahe nanjye mba mvuze mpubutse nti miliyoni eshatu ati mpereza konte nyashireho urugendo rwo kuri 18 nzaba nuri indege silelaye imana ivuze irabiko nyakubaho mushumba imana iguha umugisha nanjye nzazana ituro hano nuko urizana hano da aho byavugiwe tugomba kuza haleluya anda ngo yaravuze ngo ni njye wa mugore wazaga mbabaye none dore nzanye uruhinji haleluya turacyari hano cyangwa dusoze gusa mbonye buri wese abantu mwazanye amazi nubwo waba wayanyweyeho aya mazi numvisha ijwi ry'Imana riri kumbwira ngo umuntu witwaje amazi wazanye amazi abatayazanye namwe ni muhumure kuwa gatanu umushumba azayasengera kuko njyewe numvisha ijwi ry'Imana rimbwiye ngo aiden umuntu ufite amazi mu iri teraniro aya mazi abaye umuti abaye umu uyu muntu uriya mwaka tuzaba turi mu bukwe bwe uriya mwaka tuzaba turi mu bukwe bwawe uzibu kumpigiseke haguruka ariko uriya mwaka tuzaba turi mu bukwe bwawe kuba afite amafaranga aruta yawe ntabwo akurusha Yesu sibyo ariko nanjye ndahanuye koko none rero ilele lai hari ibintu imana yabaye irezimye bivuze neza yabirezimye igenda iguhaho duke mbonye rero uriya mwaka ikubwiye ngo ngahakira uriya mwaka uzaba ufite umugore ubundi uzaba ufite n'imodoka uri kwitwara kategori zose ushaka imana iziguhereye hano reka dusoze we noneho rero ngo hasigara Mariya na Yesu gusa ndashimira Yesu abandi bose baragenda abacuhije urugamba baragenda tugasigarana Yesu ngo yunamutse asanga Mariya niwe uhagaze aho n'amabuye uziko bazi kuyikorera ariko batashobora kuyadutera ntabwo munyumvise di burya ntibashobora kuyadutera uzi kurinda mana mana uzi kurinda mana uzi kurinda bihe bibi ariko ntibashobora kuyadutera uwo muri kumwe mumbwire ngo sindongera kugira ubwoba abagabo bari mu iri teraniro bazamura amaboko imana irambwiye ngo ibahaye imikorere
Sela. Niba abakristo mugiye kugira ni abagabo mbona abagabo benshi ni ukuri umugabo wese wateranye muri aya masengesho Imana imuhaye akazi uwari ufite ko intica ntikize iragasezereye imuhaye akazi kazimu ariko n'abakobwa baratabawe wagize ngo aba mama sendi batabawe Imana iravuze ngo yubatse ingo zacu mu ibanga Samaria ngo babandi bose bakuregaga barishye ntawe ugucire hiteka Maria ati nabonye bari kugwa bicaye basitaye kuri ya mabuye uziko uko bayatunda ari nako bayasitaraho we burya ni imitego bitega Maria ati nabonye basitaye amanono abaguye bicaye Yesu ati ni wowe gususigaye Maria ati ni njyewe ntawe ugucire hiteka Maria ati ntawe ariko se ubundi bagucira hiteka wicaranye na Yesu Ibe kwemera kwemeza bakakwemera haranirwa kwemerwa na Yesu iyo kwemera kwemeza batakwe ikumva ibindi byose nabivuga twese duhagurutse ntimunanirwe abakobwa haleluya njye mbonye buri wese afite urupapuro numva ijwi rirambwiye ngo mwese mwaje kudepoza buri wese atahanye igisubizo gifatika Yesu abwira Maria tumva rero nanjye nateka nkiguciriyeho genda ntuzongere gukora icyaha Maria ati ni njyewe uvuze Yesu ati none uri kubona hano harundi Maria ati nibyaha nakoze Yesu ati ntitaye ku byaha wakoze mpaye agaciro icyo nzagukoresha ntabwo aba bantu banyumvise ntitaye ku byaha wakoze ahubwo njye mpaye agaciro icyo nzagukoresha burya wari kugwa hahandi cyangwa uri mu kabyiniro wari kuhagwa icyo Yesu yahaye agaciro ni icyo azagukoresha abari baranzuye ngo uzagwa mu byaha ngo ukorere satani baribesha amaraso ya Yesu aratweza akaduhindura ibyaremwe bisha harabirirwa bavuga ngo byararangiye ariko akira ubuhanuzi Yesu aracyakora tela Maria ati uvuze nawe byaramutangaje ye n'abagabo bose naryamanye nabo Yesu ati simvuze umubare w'abagabo ahubwo genda ntateka ngucire Maria ati nibyaha nakoze Yesu ati nyine upfa kuba wageze imbere yanjye amaraso yanjye akiza ibyaha Maria agatera intambwe ati urambamagaye Yesu ati nkubwiye ko nakubabariye Maria akomye ati wari uvuze Yesu ati nakubabariye Maria ati naraje imironko yose naraje Yesu ati ndaro waraye ntacyo zimbwiye icyo mbaye agaciro ngiye kubera uhereye umunsi uhiye icyo mwe gusengera Yesu ashimwe abari biteze ngo Maria aricwa na ya mabuye bagiye kwa nababona ngo Maria atashe yiteze agatambaro akavuga abazi imana yabo baturiya muntu uri gukataza ninde abandi bati muturebe tuzi ko ari Maria mbe Maria kudapfuye Maria ati mpuye nugira imbabazi babona akubise mwa katenge kavuga ngo ntabwo nzavaho Yesu ari yamereye ubuhungiro bati niko mari iki gitenge wakiguza kijyake ko twabonaga wambaye mini Maria ati uhuye na Yesu arakwambika haleluya uko muri ko kose kirimbi kuko Yesu muri kumwe nshaka kugira ngo unyumve we uko waba uri ko kose kirimbi kuko Yesu muri abari baretse ubuyede ngo babona ngo Maria yambaye udukweto tuvuga ngo iby'Imana ikora biradutangaza bati Mari nawe wamenye kwambara ferime Maria tupfa kuba wahuye na Yesu none byose wakoze
bati none byabya byose wakoze Maria waje kwikorera ibyaha by'abanyabyaha ni wubimbarize fui Maria ati nahuye n'utege ku rupfu Mari nyirabishimbo ntiyaguye Maria ati ndokokeye abandi baguye twebwe niho turokokeye mwakire kurokoka mu izina rya Yesu haleluya Maria abana be bari basigaye bari kubashinyagurira mani gumugisha abana be bari basigaye bari kubashinyagurira bati mama wawe arapfuye ntabwo muzi ba papa wanyu ngo Maria yaryamanaga n'abagabo batandukanye abana bagiye kubona bakiri mu mubabaro babona ngo Maria ari kuririmba ngo aba Yesu bishimira izina rye ryiza ribamara umubabaro rikabatinya bati mbema uragarutse Maria ati ndagarutse ko ntuza we yahaguye Maria ati nyina habandi baguye nge niho mboneye ubuzima uzi byatwaye abandi 94 mu 2007 uzi abagore baguye ku maseta abagore mugire guca uzi abagabo baguye muri gereza abagabo muhereza Imana icubahiro uzi abakobwa baguye hela sene dry de sense mu mpanuka wowe uyu munsi ukaba ukiriho wirirwa ku mamoto ugenda mu modoka ugenda ku magare Imana ikakurinda zamurira Imana amaboko gutya aha abandi baguye aha abandi byarangiye ni Imana aguhereye ubuzima mureke twongere tuyizamurira amaboko abana ba Maria bahise baririmba akarimbo keza kavuga ngo mwami wanjye Yesu uri ngabi ngingira ngo simbere n'inyuma sinikangwa na satani ngo simbere n'inyuma sinikangwa na satani satani kukwa rumanzi ange sinigeze ngira ibihe byiza uyu munsi twese tugiye kubwira Imana ngo Mana warakoze utanga umwana wawe Yesu akaza agahagarara aho twari kugwa igihano cy'urupfu ngo cyari kuri twe acishiraho abari baciriweho iteka aradufata aduha ubugingo twebwe ngo ntitwari ubwoko aduhindura ubwoko tugiye twese kuzamura amaboko tubwire Yesu ngo warakoze kwemera ukaza ugahagarara aho tudashoboye guhagarara ntabwo tuzakuvaho ntabwo yitaye ku byaha byacu yitaye ku mifumo batuvumye ntabwo yabanje kureba aho dukomoka Yesu ni umugabo mwiza ntareba ku myaka reba hano reba hano Yesu ni umugabo mwiza ntabwo areba ku myaka n'abasaza arababwiraga ngo bana banjye haleluya abakecuru akababwira ngo bana banjye mureke tubwire Yesu ngo warakoze nawe urabizi wari gupfa urabizi ariko Yesu utitaye ku byaha byawe yahagaze aho wari kugwa Maria ndamushimira akimara kubabarirwa ntabwo yicaye ngo aragiye ashaka amavuta meza aravuga ngo nkwiye kuja gushimira umwami umpaye ubugingo umpaye ubuzima ntari mbukeneye mureke tubwire Yesu ngo ntabwo uzabura icyubahiro duhari
dushingiye aho wadukuye tuzagukorera ntacyo turebyeho tuzajya tuzana icya cumi n'amaturo tuzajya dutera nuko bwije nuko bukeye kuko waduhaye ubuzima ntaho twari kubugura turashimira imana yatanze icy'ingenzi munyemerere dusenge va mu mwanya wawe umere nk'umuntu uteye intambwe ibuka amateka y'ubuzima ibuka ukuntu wagiye ucika amarozi ibuka ukuntu bavuga ngo uzapfa ntacyo wimariye uyu munsi imana ikaba iri kumwe nawe hari ku ijambo ryawe ikangomeza umutima kandi wange yesu muri gari turagushimiye yesu turagushimiye amabuye bari bateguye kutwicisha yari menshi buri wese asubije amaso inyuma twebwe twakoze ubukwe bavuga ko tutazabukora twambaye abasha ko tutazabara baturaye iminsi baduca intege unadukomeza baradusabya uduha agaciro nta kutagize uhagaze ku isata amabuye y'uburyo bwose bari bashaka kuyadutera ariko urahagana ntawe wabashije imyaka ntawe wabashije imisekuru ntabwo waje kureba polisiye imbabazi zawe nizo watworoshe amabuye asigaraho tubona ubugingo warakoze yesu twese tugukomeye mu mashyi twese tugukomeye mu mashyi twese tugukomeye mu mashyi imana irambwiye ngo umuntu wese watinze mu iri teraniro ntiyakire impinduka nziza y'ubuzima imana itanze kubyara imana iduhereye abantu ubwenge ntayo abakobwa gushingirwa yewe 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 umaze igihe upfusha ubukwe imana izanywe no kukubakira mbonye imana itanze amaviza yo kujya hanze numva ijwi ry'imana rimbwiye ngo amasezerano agiye adindizwa n'ibihe n'iminsi buri wese narambura ukuboko kw'iburyo ashikira icyo akeneye mwese nimwakire icyo mukeneye mani iravuze ngo itite ku magambo batuvuze itite ku mitego bagiye badutega iravuze ngo buri wese niyakire impinduka z'ubuzima mbonye imana itanga amazu mbona imana itanga ububyutse umuntu ku giti cye buri wese niyakire ububyutse buri wese niyakire ububyutse uko imvura yagwa kose ntabwo izanyagira umwana w'urugingo imana iravuze ngo mwakire imitaka ibihe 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 ntabwo bizatuma imana idasoza icyo yavuganye namwe kandi imana yoroshe isezerano kugira ngo irigeze ku wo yaribwiye ni imana itabamo amadeni ni imana yishura amadeni mbonye mu iri teraniro abantu imana imwishyurira amadeni mbonye mu iri teraniro imana yubaka ingo zari zisenyutse mbonye mu iri teraniro buri wese marayika mugera muza niba hasha mwakire igisubizo giturutse ku mana tuvuga ngo buri wese niyakire ibyamugirira umumaro aya materaniro ahamagara andi materaniro twigeze tugira aya masengesho ahamagara andi masengesho twigeze dusenga mani yavuze ngo buri wese nahure n'icyo akeneye niko imana ivuze mani yavuze ngo buri wese era imuteje intambwe mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri yavuze ngo buri wese niyakire umugisha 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 tugukomeye mu mashyi kirisito tugukomeye mu mashyi tugukomeye mu mashyi ababyeyi bakuvugiriza impundu abagabo ntibagukomera amashyi ni ukuri ndi imbere y'imana mbonye buri wese yakira itara umuco wari uri imbere ya buri wese uhunga kubera itara mbonye buri wese afashe
Imana irambwira ngo buri wese niyakire itara. Bivuze ngo iyo umuntu ari mu muco ntabwo asitara ku cyari cyo cyose, ariko iyo umuntu ari mu mwijima arasitara. Mwakire umuco, umuco w'Imana uri kuri mwe, kandi mbonye buri wese yakira idarapo. Bisobanura ngo ni ubutsinzi. Hano Imana isutsemo impano zitandukanye. Mbonye bamwe bahanura abandi babwiriza. Imana irambwiye ngo ibakujije mu buryo bw'umwuka. Mwakire umugisha, amahoro y'Imana be.